Nubwo mwamfatiye ibyemezo, ariko none nta cyabuza yuko reka turi hano twenyine, ntugire ikibazo. Ariko Ruge, ujya uba muzima? Kubera iki? Kubaye nawe uhari, buriya twakiha n'akabyizi, Fabi. Ntunkoreho. Ariko si uko kuba mfatiye ibyemezo neza neza, eh? Byararangiye. Uri umusazi. Oya, mbwira. Uri umusazi. Ndi muzima da. Oya Fabi, wigende se, umva mubwire. Ariko se Fabi, witemberere. Ariko ntacyo kamwegera n'ubundi. Rugema ati: "Fabio, wakoze akazi gakomeye cyane, wakoze akazi karemereye cyane, wakoze akazi buri muntu wese wo mu ifamiye atigeze abasha gukora. So bityo rero niyo mpamvu ngomba kuguhemba ikintu cya danger." Ngira ngo murabona Rugema ikintu ashaka kwiturira hasi bwa buraya bwe, ashaka guhita atura hasi Fabiola. Nuko mubibonye rero, Fabiola nawe ntaciye ku ruhande, ahise ajya mu nzu. Rugema nawe ati: "Ahari wenda ntawamenya, reka mwegere." Aka gatekinike karakora. Hagati aho rero, Isimbi mu cyaro ibintu biramukomeranye cyane, yuko ngira ngo mwiyumviye yuko umugabo w'uriya mugore wamufashije yenda kuza. Isimbi aragira ati: "Ase naza bizagenda bite? Naza akanyirukana?" Umugore we nawe ati: "Ihangane gusa, umugabo wanjye akunda icyubahiro. Ikintu uzakora uzamwubaha kuko akunda icyubahiro. So rero wowe numwubaha, ubwo ngubwo ikintu kizaba tuzakireba." Cyane yuko rwose umugore abwira Isimbi ati: "Isimbi rero nakwirukana ntuzandenganye, kuko ngewe ntabwo nagira uruhare mu kwirukanwa kwawe." Hagati aho rero, Iribagiza nawe byakomeye. Iribagiza byarangiye abaye impumyi, ni agahinda mu kandi. Cyusa mu gukomeza kumwitaho, Cyusa ni mu gahinda, nawe arababaye. Cyusa koko nibwo nabonye ko afitiye urukundo Iribagiza, ntago yigize amuta, ahubwo aracyakomeje kubana nawe mu bihe bigoye cyane. Iribagiza, mwa bantu mwarababaje, mwa bantu mwe. Uzi kubona umuntu atwite yitegura kubona umwana we, ukabona ubaye impumyi wenda kubyara? Oh Jesus, birababaje, birababaje. So reka nkubwire ko niba uri mushyashya ukaba uri ugeze kuri iyi channel, kanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo tujye dukomeza tubane, tukugezeho ibiganiro bigiye bitandukanye byerekeye ku nzira y'umusaraba. Reka nkubwire ko iyi ni channel yacu ya kabiri tugiye kujya ducishaho ibiganiro byerekeye ku nzira y'umusaraba. So rero niba uri mushyashya kuri iyi channel, kanda subscribe, ufungure inzogera, kuko anytime na filime ubwayo yajya ica hano. Ciao ciao, ndabakunda cyane. Rugema ati: "Fabio, wakoze akazi gakomeye cyane, wakoze akazi karemereye cyane, wakoze akazi buri muntu wese wo mu ifamiye atigeze abasha gukora. So bityo rero niyo mpamvu ngomba kuguhemba ikintu cya danger." Ngira ngo murabona Rugema ikintu ashaka kwiturira hasi bwa buraya bwe, ashaka guhita atura hasi Fabiola. Nuko mubibonye rero, Fabiola nawe ntaciye ku ruhande, ahise ajya mu nzu. Rugema nawe ati: "Ahari wenda ntawamenya, reka mwegere." Aka gatekinike karakora. Hagati aho rero, Isimbi mu cyaro ibintu biramukomeranye cyane, yuko ngira ngo mwiyumviye yuko umugabo. wuriya mugore wamufashije yenda kuza, Isimbi aragira ati: "Ase naza bizagenda bite? Naza akanyirukana?" Umugore we nawe ati: "Ihangane gusa, umugabo wanjye akunda icyubahiro. Ikintu uzakora uzamwubaha kuko akunda icyubahiro. Gusa rero wowe numwubaha, ubwo ngubwo ikintu kizaba tuzakireba." Cyane yuko rwose umugore abwira Isimbi ati: "Isimbi rero nakwirukana ntuzandenganye kuko ngewe ntabwo nagira uruhare mu kwirukanwa kwawe." Hagati aho rero Iribagiza nawe.